ngo dutunge ngo abakristo ngo tuzaza duhenda henda ngo tuvuge neza tugire gute oya niko Bibiri ivuga ngo yanga umuntu ngo binaniranye ngo ugomba gushaka undi ngo kandi iyo umuntu mwakoze divorce ngo buriya ngo urabyemerewe. Divorce nugutsindwa rwose nugutsindwa tuje kure. Umuntu akamabana n'umugabo n'umugore ameza nagashira ngo nyine ngo azantera ibibazo ngo sinshobora kubana nawe ngo ubwo nyine ngo igihe azankenera uri umupagani uzegera abapasi sinzi ukuntu muza mufata igaburo kandi uko nukuri. Hari abantu bari mukuza kumbwira ngo maze amezi 5 ngo n'umugabo tutabana ngo 6 yarangiza baje gutanga gakomba kabo wa mbere uzabanza uhagarika igaburo. Bibiri zivuga ngo wa mugore ubwibwa niki yuko ingeso zawe zitazagarura uya mugabo, wa mugabo ubwibwa nuko izo ngeso zawe nziza zitazagarura uya mugore. Kristo yakuruhuye iki? Kubera ko impamvu zaruse Kristo nk'umugabo ngo yanciye inyuma nashaka azaguca inyuma inshuro 40. Ubundi ni igitangaza kutaguca inyuma atazi Imana. Ni igitangaza kandi uko nuko umugabo utazi Imana ngo yaguciye inyuma. N'aba bagore bari hanze n'aba bakobwa ni igitangaza c'Imana. Mwabagabo umugabo utarasambana ni igitangaza bazabakore mu ntoki. Ni igitangaza gihumirisa. Ico ni igitangaza. Abavyeyi bari mu kunanirwa gutegura abana ngo bababwire ngo ugiye mwisi. Uriya mugabo ushatse gasi marayika. Pastor tukababwira ngo ushatse ngo ejo undi hari umwana twavuga isimuvuga kuko ari muno. Arambwira ngo suku nabona umugabo wanje aciye inyuma ngo ubu nakwifata ntera. Tuwo kwifata neza. Tabana bacu bo gusigara muri Egiputa. Ta butunzi bwacu bwo gusigara muri Egiputa. Zose nizimana. Ijuru ntazinjiramo bishop atazinjiramo. Ijuru zinjiramo ntazinjiramo. Ijuru nzinjiramo dana atazinjiramo. Bishobotse ko yoryinjiramo sinorara ijoro mpamvu z'induru. Bibiri izivuga ngo numwirukana umuha urwandiko uzashaka uwo mugore azaba asambanye. Mwembi muzobe bishubazo yuko mutegerezega mungoye Kristo gusa kuko mwananiwe kumvikana ngo mukemura ico mupfa kuko nico gito kuruta agaciro mwabananye kurusha ivy'Imana yabahaye abana n'ubutunzi. Nivyo bitoma ugihe mwanze rero kwemera. Bibiliya ni Bibiri zivuga ngo mubi ibishubaziko uzuhura na sheri wawe mwabanye umbwiye ngo bitese undi ati bite murya umwe gumukwe undukwe ntiyagira undi uzakwinjirira. Niko Bibiri yivuga. Atari ibyo isoko ya Nili iracari hafi yawe uzavoma amazi. Ngo dutunge ngo abakristo ngo tuzaza duhenda henda ngo tuvuge neza tugire gute oya niko Bibiri ivuga. Divorce nugutsindwa nongeye kubisubiramo leta irabyemera 100% kandi nayo iba yagoragoje nta kwitaba yagize leta. Aho kugira ngo mwicanize babwira ngo mutandukane ariko ijambo ry'Imana leta nkuru. Iyi ni leta nkuru. Itegeko nshinga ry'ijuru bivuga ko umugore n'umugabo bagomba kubana karamata. Numara kumwemera nk'umukiza wawe uhamye mu bandi ibyo yagukoreye usabe n'Imana ibahishurire Yesu bamenye ubwo buntu wahawe nawe. Yaninginga Imana ngo ikwereke Yesu umwakire nawe niko ngusaba. Yaninginga Imana ngo ikwereke Yesu umwakire nawe niko ngusaba. Numara kumwemera nk'umukiza wawe uhamye mu bandi ibyo yagukoreye usabe n'Imana ibahishurire bahabwe ubwo buntu wahawe nawe. Yaninginga Imana ngo ikwereke Yesu umwakire nawe niko ngusaba. Yaninginga
amen. Mumfashe dutange haleluya. Tekereje Pastor Siriyake twarakoranye yakundaga iyo ndirimbo, dutange haleluya. Ubugwayi bwose afite Imana igira icyo imukora. Zamura amaboko. Haleluya, haleluya, amen. Kwibuka abakiranutsi ni byiza, buriya hari icyo Imana imukoreye. Mfite umukiza uyumvugira ku Mana, n'inshuti idahana si nk'izo mu isi, iteka arandinda akankiza n'ibyago, icambu akaba umukiza wawe. Yaninginga Imana mbikwereke Yesu, umwakire nawe niko ngusabira. Imana ibaha umugisha cyane. Ndatekereza ko twese turuhutse, mureke tubane kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Pastor Mbera Bagabo, Imana imuha umugisha. Buriya umuntu akoze ikintu cyiza azagomba kuzaza bishimirwa. Jewe baze bambabarira iyo umuntu akoze nabi, nza nama mubwira ngo wabigenje nabi. Iyo umuntu akoze neza nzamubwira ngo wakoze neza. Imana imuha umugisha, atuyoboreye igitaramo neza cyo gupasanya ikintu ku kindi kugira ngo ibintu byose bikomeze bitunezeze. Imana iguha umugisha. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, twarihereye kuva mu gitondo kugeza aya masaha, kandi si impindura. Hari ukuntu umuntu azagera mu gitaramo cyangwa mu kindi ugahita uhindura ngo Imana impinduriye sije, tayo yampinduriye. Ndakomeza mvuga iyi ngiyi, uwumva ko nyine yabyumvishe nta kundi yihangane, kandi abatarabyumva nyine namwe mwumve ko ariko mugiye kubyumva. Buriya ni icyo Imana yashatse. Ndashima Imana yatubonye nyishije abangana gutya. Ni byiza, ni by'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje, bimeze nk'amavuta. Haleluya. Nta cyiza nko gutaramana abantu mukundanye, mwiyumvanamo, mwumva muri guhuza ibintu. Ni byiza. Imana ibahe umugisha. Bamuzehe Serende n'abandi bafatikanyije iyo timu yanyu, amatorero atandukanye. Nabonye Karuvali harimo inshuti zacu cyane zidukunda, nabonye abo muri Wales, nabonye abo muri ni benshi. Mwumve ko twishimiye kubana namwe. Ni byiza ko dutaramana. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ni ijambo rikomeye. Hari igihe Imana izi kumvisha ijambo ariko warivuga ukazamva akanwa kanze. Paulo yagendaga abwira abantu ngo muze munsabira nshiramanga. Ijambo ry'Imana rize ritera ubwoba. Ijambo ry'Imana rirakomeye. Iyaba ukuntu umuntu yaryumvaga ariko yarividurira undi, ariko kuko tukiri mu isi ntiwobona uko ubwira undi muntu, kuko hari igihe uje kubivuga ukabivuga nabi cyangwa ntubirangize uko ubyumva. Ariko wumve gusa muri rimwe Imana iri bukugenere utahana iryo kandi rigira akamaro. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana kuja kure. Amen. Turi muri teme hano ivuga urugendo. Urugendo bagiye barusomaho benshi, bagenda bavuga mu rugendo, ibigenda biba mu rugendo, ibigenda bitandukanye mu rugendo, ibigenda bihinduka mu rugendo. Ariko uyu munsi wa none natekereje ikintu, niba twaratangiye urugendo tugende tugere kure, twe kugarukira hafi. Amen. Tugende tuje kure, twe kugarukira hafi. Kuva 3 ndahera kuva 2 kuri 24 ndaza gusimbuka, ndasoma utuntu twinshi mwihangane ariko turaza kuvyihutisha. Haravuga kuva 2 ku murongo wa 24, Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abisiraheli imenya uko bameze. Amen. Imana yumva umuniho wabo, Imana yumva amaganya yabo, Imana yumva akababaro kabo, iribuka. Kintu cantangaje muri rizi jambo ngo Imana ireba Abisiraheli uko bameze, iza kureba uko bameze koko yaminiho bazabaniha niba aribyo. Isodomu yagiye kureba, ni henshi zisha kureba, no mu wawe iziza kureba, mu itorero iziza kureba, iyo ikaza kureba koko ibyo dusaba ko ariko bimeze.
3:17 haravuga ngo ndavuga ntizabakura mu mubabaro wo muri Egiputa mbajyane mu gihugu cya Kanani n'Abaheti n'Abamoni n'Abaferizi n'Abahivi n'Abayebusi igihugu cy'amata n'ubuki. Amen. Imana yanzura ko igomba kubajana mu gihugu cy'amata n'ubuki kubera ko yabonye yuko uko bataka uko baniha ariko bimeze. Ibajana muri iki gihugu, iravuga ngo nzabajana nzabageza muri kiriya gihugu cy'amata n'ubuki. Ariko ahantu tugiye kuganira ni uburyo bakomeje kugeza igihe umunsi batangiye urugendo, turaza kugenda tubireba. Reka dusome kuva 8:24, kuva 8:24. Haravuga ngo Farawo aramubwira ati ndabareka mugende mutambire Uwiteka Imana yanyu mu butayu, icyakora ntimuzaje kure cyane nimunsabire. Amen. Farawo aramubwira ngo ndabareka mugende muje gutambira Uwiteka Imana yanyu, ariko ntimuzaje kure. Timuzagire gute? Timuzagire gute? Timuzagire gute? Izi ni impamvu tugiye kuganira zari gutuma Abanyesiraheli basubira muri Egiputa. Impamvu Farawo yashizeho cyangwa impamvu yabasabaga, ibyo byose izo zari impamvu zotuma umuntu asubira inyuma. Iyo umuntu atageze kure buriya bafite umwanya wo kugaruka. Iyo umuntu atageze kure ico wibagiye ushobora kuja kugifata. Iyo umuntu atageze kure ico wifuza ushobora kugifata. Iyo umuntu atageze kure ushobora kwibagirwa n'agatambaro ugasubirayo. Farawo abategeka yuko bagomba kugenda ariko ntibaje kure, babe hafi kugira ngo nazaza bakenera isaha iyo ari yo yose, umunota wari wo wose. Nabona Abanyegiputa bakoze barushe, bibuke babacakara bababwira ngo nimugende mubazane ko ndabona muri development mu kubaka amatafari yabaye make, mwongere mwiruke muzane babaretwa 100 baze badufashe. Abasaba kugenda ariko bakaja hafi. Iyo ni ikintu kimwe yabasabye gishobora gutuma bagaruka muri Egiputa. Kindi cya kabiri, kuva 10:8 tuze gukomeza ku 10. Kuva 10:8 kugeza kuwa 10 haravuga ngo bagarura Mose na Aroni imbere ya Farawo, arababwira ati nimugende mukorere Uwiteka Imana yanyu, ariko hazagenda abantu ki? Mose aramusubiza ati tuzajyana n'abakiri bato n'abashaje, abahungu bacu n'abakobwa bacu, tujyane n'imikumbi yacu n'amasho yacu, kuko dukwiriye kuziriza Uwiteka umunsi mukuru. Arababwira ati uko nabifurizaga ko Uwiteka abana namwe niko nabareka mukagenda mujyanye abana banyu bato, mwirinde kuko ibyo mugambirira ari bibi. Siko bizaba, ahubwo abagabo banyu mugende mukorere Uwiteka kuko ari cyo mushaka. Birukanwa mu maso ya Farawo. Indi mpamvu Farawo yashizeho, baraje baramubwira ngo turashaka kugenda twese n'abana bacu n'ibiki. Farawo arangara ababwira ngo mugende mwebwe abagabo, ariko abana, amatungo, abagore basigare. Abagabo bagende baje gutamba, baje gusenga, ariko munsigire abana, munsigire abagore, munsigire n'amatungo. Iyo yari indi mpamvu ishobora kugarura Abanyesiraheli. Ijambo ry'Imana rizari tuvuga ngo aho ubutunzi bw'umuntu buri niho umutima we uba. Aya magambo arakomeye kuyahuza no kuyatekereza kugira ngo yinjire mu bwonko bw'abantu, ariko Imana nyiri guhuza iramenya uko yahuza. Niko nakomeje mbabwira kuva kare. Kuva usomye kuva 11 kugeza kwa 2 haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati hasigaye icyago kimwe, nzateza Farawo n'Abanyegiputa, hanyuma azabareka mugende. Nubareka by'ukuri no kwirukana azabirukana. None bwira umugabo wese asaba umugore we n'umuturanyi we basaba ibintu by'ifeza n'iby'izahabu n'imyenda ndetse bayishizemo. Ku cyago cya 10 nibwo Farawo yarekuye ubwoko bw'Imana. Ku cyago cya 10, ariko mu byago byose byatangiye yararimo atezuka gusa, yageraga agataka avuga ngo mugende ariko musigaka.
akongera akagira ku cago ca kabiri akavuga ngo bigende gutya, ariko ku cago ca gatatu, ku cago ca kane kugeza ku ca 10 nibwo yavuze ngo mugende, hamaze gupfa abana b'imfura, kugeza igihe Imana yababwiye ngo noneho umugore agende ku mudamu w'umunyegiputa musaba iby'agaciro mubatire. Amen. Urugendo ruba ruratangiye. Sinshaka kubitindaho kugira ngo umwanya bari muto, kugira ngo mzihutishe. Natekereje uwo munsi urugendo rutangira, Imana yahise ibapfunyikira. Imana yanyaze abanyegiputa kubera ko yabonaga bagiye kugira urugendo rurerure, banyaze iby'agaciro. Nabihuje no mu isezerano risha, uru rugendo twatangiye Yesu niwe warutangije muri twe. Amen. Twahawe Imana ariyo Yesu. Jambo ry'Imana zavuga ngo nkuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Tumaze kwizera Kristo tukamwakira, haba hatangiye urugendo. Iyo tumaze kwakira Kristo haba hatangiye urugendo rwo gukomeza gukura, urugendo rwo gukomeza kugwiza ibindi by'ubwenge, urugendo rwo gukomeza gukura. Natekereje iyo dutangiye urugendo, iyo dutangiye uru rugendo twatangije Kristo yatangije muri twe, hari ibyo Kristo adufunyikira. Mwabyumvishe? Hari ibyo Kristo aduha nk'impamba. Abanyegiputa bahawe ifeza kandi ifeza zazangirika, imyenda zisaza, ariko twebwe Kristo yatwihaye nk'impano itangirika. Amen. Yatwihaye nk'impano itangirika. Abanyesiraheli bakorewe manu rimwe na rimwe Imana ikabaha manu bakayirya, ariko ntibyababujije gupfa. Ariko twebwe abakiriye iyo mpano ariyo Kristo, twahawe ubugingo buhoraho. Iyo rero dutangiye urugendo, Kristo adutekerera ijambo. Nabwiye abantu ngo iyo bavuze ijambo baba bavuze Kristo. Iyo bavuze ijambo baba bavuze Kristo. Dusomye hariya muri Yohana ibice 6 kuri 35 aravuga ngo Yesu arababwira ati, ninjye mutsima w'ubugingo, uzaho ndi ntazasonza na hato, n'unyizera ntabwo azagira inyota na hato. Amen. Ubwo ni urugendo rutangiye. Ahita twiha nk'umutsima, ahita dupakingira mu bikapu nk'umutsima udutera imbaraga. Nababwiye ngo kubera kutamurya neza, kubera kutamukomeramo, kubera kutamukomeramo ngo umwicaremo, niyo mpamvu abantu banze kugera kure, bari hafi. Baza bakenera tungurusumu yo muri Egiputa bakayicaho, bakenera amadegede bakayacaho, bakenera tungurusumu bakazifata. Kubera iki? Bari hafi. Bari hafi. Barinjiye, yinjiza nka gutyo ukuguru kumwe kuri muri Kristo, ndikuragerayo, ukundi kuraha. Noneho yakenera amaso yamubwira ngo ifuze, akifuza kubera ko ari hafi. Umutima wamubwira ngo riganya, akamariganya kubera ko ari hafi. Umutima wamubwira ngo kora icukoze, akagikora kubera ko ari hafi. Ariko abamaze kwinjiramo neza, yarabatekereye, baramufite, baramugendana, nubwo byogenda gute bazakomera. Amen. Hari aho Yobu yavuze kuri iryo jambo, mwumva ukuntu iryo jambo ryanejeje Yobu. Mwihangane ikintu cy'ijambo kindimo cyane, ko ndinginga Imana ngo yumvishe imitima yacu ijambo, ko ndaryinginga Imana itwumvishe ijambo ryayo. Yobu 23 ku murongo wa 12, mwumva bamaze kurya Kristo cyangwa bamaze kurya uwo mutsima ukuntu baza bamenye
aba afite impamba ikomeye. Ntabwo nasubiye inyuma ngo mve mu mategeko yategetse, ndetse amagambo yo mu kanwa kayo yambereye ubutunzi bundi turi byo kujya bikwiriye. Amen. Ibyo kujya bikwiriye, amagambo yo mu kanwa k'Imana yarabiruse, yambereye ubutunzi buruta ibyo kujya bikwiriye. Ari igihe uzurya ibyo kurya ukumva birakwiriye. Njyewe ikintu kiza kimbwira ko nariye neza, nzangira inyota. Iyo nariye ibiryo nkunda, ikintu kiza kinyereka ko nariye ibiryo nkunda, nzangira inyota. Iyo ndiye singira inyota, nzavuga ngo igifu kabisa cyagaye. Nawe ufite ikintu kiza kikwereka ko wariye neza. Ariko Imana yarakanyigishije. Muri make iyo umuntu ahaza ariye neza ahita akenera icyo kunywa. Urenzeho ukomere. Iyo baravuga ngo igihe intambwe zanjye zisheganye n'igihe ibintu byakomeye, sinigeze nisheganya, kubera ko amagambo yo mu kanwa kawe yambereye ubutunzi buruta ubw'ibiryo bikwiriye. Ariko biratangaje n'ukuri. Buruta inkoko zokeje, buruta burusheti, buruta isombe nziza, buruta ifiriti, buruta umureti speciale. Izoga nibyo biryo bikwiriye. Amagambo yo mu kanwa kawe maze kuyarya, ibi bibazo byose bimaze kungeraho, intambwe yanjye ntiyigeze yisheganya, kubera ko nari narakuriye, nari narakumise, bindutira ibiryo byose biriho. Nabona abana baragiye, amina. Nabona umubiri urisheganye, amina. Nabona ibintu byose biragiye, amina. Kubera ko ijambo ryandutiye ibiryo bikwiriye. Mana wumvishe ijambo isi, Mana we, Mana ya data, Mana mubyeyi mwiza. Abantu bamenye ijambo ryawe Mana, bamenye ubwo buntu twahawe. Ko ndinginga Imana ngo itwereke Yesu, itwereke Yesu, tubone Yesu. Mu gitondo natekereje akantu, ngiye kuvuga ukuntu uriya mudamu w'umusamariyakazi yahuye na Yesu, akamubwira ngo yaba wari uzi ugusabye amazi uwo ari we, yaba wari umunsi. Bwana nipe maji hayo nisiwe na kiu tena, yo. Bwana nipe maji hayo nisiwe na kiu tena. Bwana nipe maji hayo nisiwe na kiu tena. Bwana nipe maji hayo nisiwe na kiu tena. Mana ihimbazwe. Aramubwira ngo yaba wari uzi Yohana 4:10, impano y'Imana, kamenya no gusabya uwo ari we, wajyaga kumuha ayo mazi nawe akaguha andi mazi y'ubugingo azokumara inyota yose y'iby'isi igashira. Yabo bagabo batanu, n'uwa gatandatu ari hafi tiyaro. Ariko uyu mugore yari yarayigezeho. Ari igihe uri mu kubwira nk'abantu b'abapasiteri ngo yanga umuntu ngo binaniranye ngo ugomba gushaka undi, ngo kandi iyo umuntu mwakoze divorce ngo buriya ngo urabyemerewe. Divorce nugutsindwa rwose, nugutsindwa. Umukugira umuntu inama ukamugira inama bwa mbere akanga, ngo yango none se ngo itegeko ntiribyemera. Leta irabyemera, leta irabyemera 100%. Bibiliya izivuga ngo numwirukana umuha urwandiko uzashaka uwo mugore azaba asambanye. Mwembi muzobe bishubazo yuko mutegerezega mungoye Kristo gusa, kuko mwananiwe kumvikana ngo mukemura ico mupfa, kuko nico gito kuruta agaciro mwabananye kurusha ivy'Imana yabahaye abana n'ubutunzi. Nibyo bitoma ugihe mwanze rero kwemera. Bibiliya ni Bibiliya izivuga ngo mubi bishubaziko uzuhura na sheri wawe mwabanye umubwira ngo bitese, undi ati bite, murya umwe gumukwe undi ukwe ntiyagira undi uzakwinjirira. Niko Bibiliya ivuga.
atari ibyo isoko ya Nili iracari hafi yawe uzavoma amazi ngo dutunge ngo abakristo ngo tuzaza duhenda henda ngo tuvuge neza tugire gute oya niko Bibiliya ivuga. Divorce ni ugutsindwa nongeye kubisubiramo leta irabyemera 100% kandi nayo iba yagoragoje nta kwitaba yagize leta aho kugira ngo mwicanize babwira ngo mutandukane ariko ijambo ry'Imana leta nkuru iyi ni leta nkuru itegeko nshinga ry'ijuru bivuga ko umugore n'umugabo bagomba kubana karamata. Hari abandi bakoze divorce mureke nkavugeho babana siko ya magamba jate ariko uko araje nyine tuje kure umuntu akamabana n'umugabo n'umugore ameza n'agashira ngo nyine ngo azantera ibibazo ngo sinshobora kubana nawe ngo ubwo nyine ngo igihe azankenera uri umupagani uzegera abapasi sinzi ukuntu muza mufata igaburo kandi uko ni ukuri. Hari abantu bari mukuza kumbwira ngo maze amezi 5 ngo n'umugabo tutabana ngo 6 yarangiza baje gutanga agakomba kabo wa mbere uzabanza uhagarika igaburo. N'amaturo Bibiliya zivuga ngo mbere yo gutura ubanze wegere mugenzi wawe umubwire ngo hari ico turi mu gupfa papa kana ko turagipfa none tucunge kugira ngo aya maturo abantu batanze yarahiye kubwiza ukuri yarahiye hakiri kare yarahiye. Bibiliya zivuga ngo wa mugore ubwibwa niki yuko ingeso zawe zitazagarura uya mugabo wa mugabo ubwibwa nuko izo ngeso zawe nziza zitazagarura uya mugore niko Bibiliya zivuga. Gerageza shirama agatege ugarure munyabwenge azagarura imitima niko ijambo ry'Imana risarifuka. Nta mutima numwe tuzasiga muri Egiputa, ntabana bacu bo gusigara muri Egiputa, nta butunzi bwacu bwo gusigara muri Egiputa, byose n'ivy'Imana. Ijuru ntazinjiramo bishop atazinjiramo, ijuru zinjiramo ntazinjiramo, ijuru nzinjiramo dana atazinjiramo. Bishobotse ko yoryinjiramo sinorara ijoro mpamvu z'induru, sinorara mpamvu z'induru ngo Mana uzogirire Dani neza we wa Mana zanga nyine bikanga. Ariko hari ico nakoze aho gupfa kugira ngo bari abantu bazabura ubugingo no kwemera nkaba mu buzima bubabaye ngashinyiriza bakampamba ndi intwari kuruta gutsindwa. ngo nuko utabizi ngo icyakwereka ibyo azakora aramaze. Nje ndi umukristo zahora ndiwe mu bintu byose yo nje ndi umukristo icane kintu gihumuriza umutima wanjye kikanibagiza ibyago byose kumva nduwe n'umwami Yesu. Haleluya! Kristo yakuruhuye iki? Kubera ko impamvu zaruse Kristo nk'umugabo ngo yanciye inyuma nashaka azaguca inyuma 40. Ubundi ni igitangaza kutaguca inyuma atazi Imana, ni igitangaza kandi uko nuko umugabo utazi Imana ngo yaguciye inyuma. N'aba bagore bari hanze n'aba bakobwa ni igitangaza c'Imana. Mwabagabo umugabo utarasambana ni igitangaza bazabakore mu ntoki, ni igitangaza gihumirisa. Ico ni igitangaza. Abavyeyi bari mu kunanirwa gutegura abana ngo bababwire ngo ugiye mwisi uriya mugabo ushatse gasi marayika. Pastor tukababwira ngo ushatse ngo ejo wundi hari umwana twavuga isimuvuga kuko ari muno arambwira ngo suku nabona umugabo wanjye aciye inyuma ngo ubu nakwifata ntera tuwo kwifata neza. Mbona aracari mu mandazi ngo no kwifata nte buriya ngo se buriya bankunda ntabangukunda ariko nyine umubiri uba wamunani muzamurira se ngo guca inyuma niko kwanga ubugore tibihuye nirari ry'ivyisi rajyamunesheje nkakujya uzuneshwa no gutukana no kubesha no kuriganya nandi manyanga nawe biba byamurushije imbaraga. Ariko noneho
muzamurire data icubahiro. Mwubaka ingo nyabuna, mugarura ingo zanyu, muzicare mureke gusenya ko murajaye, mugaruke. Dukeneye itorero ridafite ibisebe. Nituzaza tuvuga ngo amina, wamuvuga ngo amina, naho umuntu ari mu gutanga amina kubera ko waraye utongana, uzuca ugatongana amezi 5. Yewe mutange haleluya. Yewe vuga amina, aravuga amina gute? Niba hari ikintu kibaho ibyishimo, iyo umuntu afite ibyishimo mu rugo, urugo mureke ndugarukeho. Ariko sinzi ukuntu byagenze muri iyi minsi, ndi kumva Yesu yarampaye ingo. Iyo njewe na Papa Dani dufitanye umubano mwiza, birorosha umuryango wose kuburudika. Mbese nukuzazangira gushya n'abatantine bose bazamagira amahoro, n'abashangazi n'abande n'amahoro, kuko ikintu nyamukuru kimeze neza. Ariko iyo umuntu yakomerekeye mu rusenge mu rugo, pastor azavuga ngo ese ko wifashe gutya, ngo kuri yashatse kuvuga iki? Yewe mvuze ngo wavuga ngo uyu umuntu agakomereka, wagira ngo akantu kose agakomereka, nta kindi cabaye, yakomerekeye mu rugo. Ariko ibyiza aho kugira ngo utunge igisebe, je niko nza ntekereza muri je, wo byikura mukiha morale, niko kwiza. Kuko nutiha morale ya Kristo, nutaja mu Mana ngo ikunyure Kristo akunyure, nta muntu mwisi uzokunyura. Uku nibanza mbegwa, nibanza numva nishimiye kubegwa, nuko umugabo wanje aba yambwiye ngo birambereye. Iyo umugabo atakweretse kuberewe, woshaka kwambara ibishara, niho ruhera, ibintu byose bihera hariye. Iyo rero utagize imbaraga zo kwakira Kristo ngo abe munini muri we, kandi ubana n'ico kintu, uzugwa buri munsi, uzugwa buri munsi. Ariko ndabasabira mu izina rya Yesu, muje kure, musimbukire. Nukabwira Imana yawe ubunini bw'ikibazo, ahubwo ngira ikibazo ubunini bw'Imana yawe izagufasha. Uzubwira urugo ngo harugawe, hari ukurusha imbaraga, hari uzukugenga. Uzubibwira Imana, ubwira ibibazo ngo arabaruta. Kristo arabaruta. Nababwiye umuntu ubushize wambwiye ko yagiye mu bapfumu bakamufunyikira ngo akira ngo uzagira icyo umugabure, muzanabagira n'amadebiri, bazobaha imiti mu bahindura ibipfu. Uko muzamubona ako Kristo we wiyereka isi wa Mana we. Kumuzamubona ubugoro n'utundi twakwama dutuma umuntu agukunda. Ubwo n'urukundo rw'akayagirizo, ndabarahiye n'akayagirizo. N'izuba ruwabona kwa kundi wafuze imyenda y'ibijaga washa kuyanika izuba rikamarishira, ubwo rukundo niko ruzokumerera, n'akayagirizo. Benshi ngo bagiye mu burozi ngo abagabo babakunde, se mwaretse bakabana. Yo kugira ati uku kunyanga bizotuma inori sitara, kunyanga bizotuma umuntu uhengama, umuntu wonyanga byo bintwaye iki? Niba afite Kristo, ico ni ikintu gihumuriza umutima wanje, kikanyibagiza stress. Imitima abantu bari mu gukubita gutya ngo ageze tension, ngo yagize ngo ipota, ibibazo bamubaza ngo stress, mureke Kristo ni mbuze ko muvuga, n'umuti wa stress. Amen. Kindi Kristo aza gufunyikira iyo uri mu rugendo, aza guha amazi. Amen. Amazi. Aha twasomye muri Yohana bavuze yuko hasobanuye ko ari ubugingo buhoraho, ariko ngo mu bindi bitabo bisobanura Mwuka Wera. Mwuka Wera ni umujyanama, Mwuka Wera ni umufasha. Mwuka Wera Yesu yabwiye abigishwa aravuga ngo simbasize mwenyine, simbasize nk'imfuzi, nzaboherereza umufasha. Uwo ni uzabana namwe, ni uzabereka ico gukora, ni uzabemeza, ni uzababwira ibyenda kubaho. Amen. Niyo mpamvu uzusanga abantu bamaze kumutibukamo neza, aza akakubwira ngo nubwo uru rugo rumeze gutya, hari ico data yambwiye, hari ico Imana yambwiye kuri uru rugo, hari ico Imana yambwiye kuri aba bana, hari ico Imana yambwiye kuri uyu muryango. Uwo ni Mwuka Wera uzufata ibiri mu ijuru akagukopeza.
akagukopeza akakubwira ngo nubwurira mu myaka 3 uzaseka. Nabwiye abantu ngo Kristo namara gutibuka mu bagabo ari amazina baza batinya kuvuga ngo nje ngo noshekerera umugore gute ketse Yesu atakugezemo. Yesu aza kugeramo ukabona ko ubwenge bugize gutyo ukazuvuga ibintu ukavuga ngo ariko ntiyasaze. Ntabwo ari ugusara Yesu yagusindishije. Ukazushekerera umugore ukazushekerera umugabo. Ugakunda urugo ugakunda abana. Muzi ko Satani azaza yamara kuguteza ama stress umuntu akaza turugo. Abana bagahangayika ntibaye bakijya neza umuntu akamayanga guteka ngo se ndateka bimara iki. Nyabuna mugaruke mu bana. Mugaruke mu ngo mutekera ingo neza. Amazi ni Mwuka Wera. Haleluya. Turi mu bihe byo kwibuka Mwuka Wera. Jambo ry'Imana riza rivuga ngo naza azatsinda bisa azabemeza. Azabemeza. Hari igihe uzubwira umuntu intege nkeze ukaziririmba umuntu akanga pe. Mukagerageza mukavuga bikanga mukagerageza kugira ariko Mwuka Wera yamutibukamo umuntu akavuza induru akarira yewe niki kiyakikuriza ati ku rugero Mwuka Wera ashobora gusanga umupresident uri mu kindi gihugu yicaye mu nzu akarira umugore akamuhoza bikanga aba bodyguard bamuhoza bikanga agira imbaraga. Kandi ikintu kiza kintangaza ca Mwuka Wera ushobora kwihagararaho nkuko nkavuga amagambo y'Imana nkavuga ibyo ntaza nkora cyangwa nkavuga amagambo y'Imana ukundi kutariko. Yobu yaravuze ngo warantangaje iyo ndi kumanwa nza nemeza abandi nkabereka ko nkiranutse ariko byagera nijoro ngo ukansanga amaze ukangaye ukampindura poto. Uzarebe hari igihe Imana izi gusanga nijoro nkuko nabwirije nisha abantu kwara amavuga uriya mugore waryama nijoro Mwuka kamavuga kure wari kugira guti ibyo uzuvuga utazukora ikamikwereka wambaye ubusa iwe gantanta nicihebe taza atinya kwinjirana umugabo ukomeye taza atinya kwinjirana umugore ukomeye wa mugore abantu bose bazageraho bagatinya azama musanga akamubwira ngo wahindutse. Twemerere Mwuka Wera. Amen. Ni uzukora ibintu byose. Iyo mpamba rero nuyigira muri uru rugendo uzagera kuri. Amen. Iyo mpamba niba uyifite urugendo ruzoroha. Haraho natekereje ku cago cyanyuma nibwo yababwiye kugenda bagasaba abanyegiputa ibintu by'agaciro. Ntekereza ijambo ryanditse ngo yatekerera abanyesiraheli ikabaha ifeza n'izahabu ikabaha imyambaro yaburite kumuduha n'ibindi byose twebwe yahaye Kristo. Abaroma 8:32 mbese ubwitimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese izaburite kumuduhana n'ibindi byose. Amen. Yahaye abanyesiraheli yahaye uburenganzira abanyesiraheli yaburite iyatwihaye yaburite kumuduha n'ibindi byose. Yesu azaguha amahoro, azaguha kubabarira, azaguha kwihangana, azaguha urukundo, azaguha kugira neza kuko yarakwihaye. Tiyo unanigwa kuguha biriya byose ukeneye izabiguha. Bibiliya zivuga mu Bafilipi 4:6 aravuga ngo ntimukagira ico mwiganyira ahubwo ibyo mushaka bimenywe nawe mubisabira mubisingingira mushima. Amen. Wowe ufite Kristo musabe. Mugihe ubona kutagifite urukundo menya dushaka uwo Mwuka Wera ni Yesu wawutugene. Saba ico udafite yaguhaye Yesu. Amen. Aho kugira ngo wifatire umwanzuro saba. Yaguhaye Yesu nk'impano y'ubugingo yaguhaye Yesu. Aho kugira ngo ibi byose ukeneye bikudindize mu rugendo saba.
saba. Niki kibaciye intege? Saba, saba, izaguha n'ibindi byose zo mu rugendo. Mbere yuko Imana ikurema yabanje kukuremera Edeni, harimo ibintu byose wakenera, harimo ibintu byose wakenera, harimo ibintu byose wakenera. Ndabifuriza ko Kristo abaha impamba ya mbere abanza biye. Amen. Abanza biye, abaha amazi, abahe n'ibindi byose bifasha mu rugendo kugira ngo tutazananirwa. Muri ibyo yaravuze ngo inzira iraruhije, mwitange mutazananirwa mukigenda, mujye umutsima ubatera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo, ahasigaye mukomeze. Ijambo ry'Imana mu Baheburayo 6:1 haravuga ngo niyo mpamvu tutagomba guhora mu byambere bya Kristo, ngo ahubwo tugomba kwegera imbere aho tugomba gutunganirizwa rwose. Amen. Titugomba guhora mu mirimo ipfuye, ngo bakwigishe ngo tuzapfa tuzuke, ngo bakwigishe ngo ihane, ngo bakwigishe kubatiza. Iki sigihe ngo ariko ngo Imana nibishaka wenda tuzabigarukaho. Ahubwo iki ni igihe cyo kukubwira ngo egera imbere, egera imbere aho utunganwa rwose. Imana ikakubwira mu kibazo ngo ihane, wakoze amakosa ukihana. Imana ikakubwira ngo hari bitagenda hindura, ugahindura. Egera imbere. Ariko umuntu ukiri ku mupaka, umuntu ukiri hafi ya Satani, uzasubirayo, uzasubirayo. Byageze igihe Abanyegiputa bakamavuga ngo dukumbuye amadegede, ariko kubera ko batari gusubirayo bari kuyakura. Niko n'Abakristo bazamera bagakomeza bagakumbura utuntu two muri Egiputa, utwo basize mu isi. Uku twaje tuje, sibyo? Timuza mwumva mwaraje? Twaraje, twaraje. Twegera imbere, twegera imbere aho dutunganwa. Kristo aza gutunganya, akubwire ngo ibitekerezo biranduye, akubwire ngo nuko warebye kuranduye, nuko wavuze kuranduye. Dutunganywe, twegera imbere, tuva Imana ibaha umugisha, ibatekerere ijambo, ibahe Mwuka Wera. Ariko ngarutse kuvuga ngo yaduhaye Yesu, izabura ite kumuduha n'ibindi byose. Kwa Data biruzuye, kwa Data birahari. Amen. Kwa Data hari byose. Haguruka tugufashe kugira ngo Imana yongere gukomeze mu rugendo. Ureke kuba hafi, ureke gutinda hano hafi kugira ngo Satani atazagukoresha, isi itazogukoresha, ibindi bitazogukoresha kubera kubyegereye. Haguruka tugusabire kugira ngo wegere imbere, imbere. Imana igomba kugutunganyiriza kugeza twinjiye mu bugingo buhoraho. Niba wifuza ko twagufasha, haguruka dusenge. Ndabizi ko ibyo byose nubwo tubivuga, hari byinshi, hari amahwa, hari imisozi. Muri ibyo yaravuze ngo nyura mu misozi, nyura mu mataba. Aho hose niko harusha umutima. Ariko njya nsaba Uwiteka kugira ngo amfashe. Uwiteka we nawe ntatinda kunyumva. Haguruka dusenge Imana. Imana ibaha umugisha, kadusaba Imana, kuko Imana yaravuze ngo ibyo dushaka bimenywe nawe. Tubisabire, tuzingingire, tubwire Imana ngo Mana, twenyine titwashobora urugendo, nta nubwo twarenga umusozi, ariko nuduha impamba tuzagerayo. Mana yo kwizegwa, Mana yo kwiringirwa, uri Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo. Ni wowe bugingo bwacu bukomeye Mana. Ni wowe uzutumara inyota, ni wowe uzutumara inzara, ni wowe uzutwuzuza tugakomera Mana. Ni wowe uzuduhaza tugahaga burundu. Muri ibyo yararimbye ngo none ni Yesu mpaza wenyine, nta rindi zina nemera, kuko ubugingo n'umunezero biboneka muri Kristo. Bana natwe tugirire neza Mana. Uyu mugoroba hari abera bifuza imbaraga muri uru rugendo. Uyu mugoroba hari abifuza imbaraga muri uru rugendo. Duhamagaye Imana ishobora byose, Mana izisubiza intege mu bugingo. Hari abatentebukiwe, bituma bongera gukumbura Nili, bituma bongera kwifuza amazi ya Nili, bituma bongera kwifuza amadegede, bituma bongera kwifuza ibyo muri Egiputa. Ariko Mana ubajane kure Data we, ubajane kure Mana we, ubajane kure Mana, ubajane kure Mana, ubajane kure Mana, aho bagomba gutunganwa rwose, aho bagomba gutozwa rwose, aho bagomba kumenyerezwa rwose, aho bagomba guhindukira rwose. Ndabizi nitugeraho nibwo uzatwereka icyo gukora.
uzaza utwohereza utubwire ngo nimuje gukora biriya bimeze gutya, kubera ko twegeye imbere ariho turi gutunganirizwa. Bana natwe utugirire neza data uyu mugoroba, ijambo ryawe rikomeze rifate, ijambo ryawe ribe mu butaka bwiza, ijambo ryawe rizagira akamaro mu gihe nk'iki n'igihe kizaza, kuko ijambo ryaravuga ngo nk'uko imvura na shere bimanuka ntago bimanukira ubusa, hari ico bimanukira, hari ico biza gukora, hari ico biba byatumwe. Ayi data ukomeze ugaragare kugira ngo ijambo ryawe rigira agaciro. Turagushimye Mana, tugukomeye mu mashi kuko ari imbaraga zacu, mu izina rya Yesu, amen.